data mu izina rya Yesu turagushimira kuri Imana yumva, turagushimira kuri Imana y'ukuri, ni wowe washyizeho amategeko agenga ubuzima bw'abera. Uravuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete, ndetse uranatubwira ngo Eliya yari umuntu nkatwe, ngo ariko asaba cyane ko imvura itagwa, ngo nuko imvura irahagarara imara imyaka 3 n'igice. Twitegereje ubuzima bwa Eliya nyaguhora ku ngoma, igihe kimwe yarahagaze abwira umwami Ahabu, aramubwira ngo dore imvura igiye kugwa. Arangije ntiyaceceka, nyamara ari umugabo utangaje, ari umugabo umanura umuriro, agasenga umuriro ukamanuka, ariko ajya gusenga yubika umutwe mu maguru, ahamagara Imana, akajya yohereza fasha akamubwira ngo genda urebe ko hari agacu, agasanga nta gacu gahari, akongera agasenga kugeza igihe yaboneye agacu. Turasende ngo imbaraga zawe zimanuke mu mitima yacu, imbaraga zongera kubyutsa ubuzima bw'abera, kugira ngo ntibadamarare mu bibazo, ntitumenyere ngo tuvuge ngo nuko byagenwe, nuko bigomba kugenda, ngo tuvuge ngo bimaze imyaka nta kindi twabikoraho. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, reka umuriro wawe n'imbaraga zawe zimanuke mu mitima y'abahungu n'abakobwa, mwami w'abami, bigeze kugusenga bwacye bakabitereka, bamaze igihe se badafite imbaraga zo gusenga, barakijijwe bavuka ubwa kabiri, bafite ubuzima bwo mu mwuka, ariko nta mwitozo mu mwuka bagira, nta buzima bwo gusenga bagira. Reka umuriro wawe wongere wake ku gicaniro cy'imitima yabo nyagora ku ngoma, reka bumva ari iby'umumaro Uwiteka Mana nyir'ingabo, reka bamenye ko akanwa kabo bagafungura bakavuga, reka bamenye ko amavi yabo bayashyira hasi bagasenga, reka bamenye ko bakuzamurira amaboko, reka bamenye ko bagubyuka mu gicuku mwami bakaguhamagara. Watse umuriro wawe ushyira ishyaka mwami, ishyaka mu mitima yabo, suka ishyaka mwami mu mitima yabo tumaranye iminsi kuri iki gicaniro, suka ishyaka ridasanzwe, imbaraga zidasanzwe Uwiteka Mana nyir'ingabo, ahaguruke ntabitereke hasi, umwanzi ntamunyaga urugo rwe, ntamunyaga urubyaro rwe, ntamunyaga amagara ye mazima, ntamunyaga ubutunzi bwe, ngo yicecekere Uwiteka Mana nyir'ingabo. Turaguhamagara mu mbaraga zawe kugira ngo umanuke Uwiteka Mana nyir'ingabo, umanuke ugira ibintu ukora, ugira ibintu urema bishyashya Uwiteka Mana nyir'ingabo. Umugaragu wawe Daniel yarasenze, ageze hagati marayika aramusanga, aramubwira ngo Daniel yewe umugabo ukundwa, gusenga kwawe kwarumvikanye kuva ku munsi wa mbere usenga, gusenga kwawe kwarumvikanye, ngo ariko hari abatware, hari ibikomangoma, hari ibitegeka ikirere bizantangiriye, umutware w'ubupesi arantangira, sinabasha kukugezaho ibisubizo byawe, ngo kugeza igihe marayika Mikayeli yamanutse, marayika w'umurwanyi akaza, ngo none niyo mpamvu ndahangaha mugabo ukundwa. Uwiteka Mana nyir'ingabo, reka mwami umuriro wawe wake mu mitima yacu, ubutazaceceka nubwo twabwirwa ngo yewe mugabo ukundwa, yewe mukobwa ukundwa, dukomeze duhamagare kugeza igihe Uwiteka Mana nyir'ingabo ibintu bihindukiye. Nongeye kuguhamagara mwami, mpuje umutima n'abarimo baguhamagara hirya no hino n'abakwambaza, ndaguhamagara mwami kuri iki gicaniro, ndaguhamagara Uwiteka Mana nyir'ingabo kugira ngo imirimo yawe n'ibitangaza byawe byongere kugaragara mu buzima bwacu. Ndaguhamagara mwami w'abami, ngo utwambure uburwayi buri ku buzima bw'abahungu bawe n'abakobwa barimo kuguhamagara, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Wowe watanze gukira mu mibyimba yawe mu myaka irenga 2000, reka imbaraga zo gukira zimanuke mu buzima bwe, zimanuke mu buzima bwabe, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Turazamura ibyifuzo by'akazi twajyanye tuzengurutsa hirya no hino, n'ibyo gutangiza imishinga bitandukanye, ibyo byose turabizanye imbere yawe kuko tuzi ko ushobora byose. Mwami nasanze ujya wubura amadosiye, ukamenya aho amadosiye y'abantu ari, wowe wubuye amadosiye ya Moridekayo, umwami akamenya paji iriho dosiye ya Moridekayo n'ibimivuga, uzi amadosiye y'abantu ahari, uzi n'aho abarizwa, ufite abamarayika bihumbi bashinzwe gukora twebwe tuzaragwa agakiza, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Reka mwami habeho kwibukwa ko amadosiye y'abana bawe bafite ibyo bashaka hirya no hino, abatangiza imishinga hirya no hino, turaguhamagara mwami kuri iki gicaniro kugira ngo habeho kwibukwa ko ayo madosiye yose ubihuze n'ababikwiriye, ubihuze n'abafiteho ijambo, n'abafite icyo babikoraho, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Abahungu bawe n'abakobwa bawe tuzagarukana amashimwe ku gicaniro. Urakoze Uwiteka Mana nyir'ingabo, ndongera kuguhamagara, ndaguhamagara mwami, wowe utanga kubyara, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nta mbaraga ziri hejuru y'izawe, yazingwa se, yagira uburwayi busanzwe se, bamuvugaho ibintu se, uburyo butandukanye aho byava byose ubirusha imbaraga nyaguhora ku ngoma, ubirusha imbaraga. Wowe washyize inda mu nda ya Sara ugashyiramo urubuto akabyara ku myaka ingana kuriya, ni wowe wagira ibyo ukosora mwami w'abami. Ku mugabo babwiye ko atabyara, ni wowe wagira ibyo ukosora ku mugore babwiye ko atabyara, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Wagira ibyo wubaka bikubakika, maze nawe agacikira akonsa akagaruka mu nzu yawe mwami, agakomeza abandi nyaguhora ku ngoma. Reka ureme ikintu gishya mwami w'abami,
urema ikintu gishya, urema ikintu gishya mu mitima y'abagore barimo gutakira, urema ikintu gishya ku buzima bw'abagore barimo guhamagara, urema ikintu gishya mwami, urema ikintu gishya mu rubyiruko, urubyiruko rurimo rugushaka mwami w'abami, rutareba ejo hazaza uko byamera nuko byagenda Nyaguhora ku ngoma, ushireho inzira aho zitari kuko urabishoboye Uwiteka Mana nyir'ingabo. Reka inzira zicibwe ahari umwijima, uyu mwanya haboneka umucyo, ahatabonaga inzira uyu mwanya inzira ziboneke mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndakwizeye mwami w'abami, nizeye imikorere yawe, nizeye imikorere yawe, nizeye imbaraga zawe. Ndaguhamagara mwami w'abami kuri bya bindi byahindutse nk'uruvangitiranye, umuntu atabimenyera izina, umuntu atabibonera izina, umuntu atabibonera izina, byahindutse akavuyo bivangavanze. Uri Imana ibasha kuvangura ibintu. Wowe wakije wa musore wabajije amadayimoni amuteye akabwira ngo ndi ingabo, ngo twitwe ingabo kuko turi benshi. Uri Imana ishyira ibintu mu buryo, uri Imana idakangwa nuko ari byinshi. Ndasenze mwami kugira ngo ubuzima bwe nawe butabarwe, ubuzima bwe bukurweyo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Abanyamudugudu bagarutse kureba basanga wa musore ngo yambaye neza, ngo afite ubwenge nk'ubw'abandi bantu bose, yicaye ku birenge bya Yesu, yumva ijambo ry'Imana, afite n'umutima wo kugukurikira ngo nawe mu bigishwa bawe. Urambwira ngo nasubireyo ajye kwamamaza imirimo yawe mu midugudu y'iwabo. Uwiteka Mana nyir'ingabo, n'ibyitwa ingabo ntibigukanga. Ndaguhamagara mu buzima bw'umuntu udafite icyifuzo kimwe, byifuza bivangavanze mwami w'aba, ndaguhamagara we wirukanye ingabo mu kanya ko guhumbya no guhumbura. Reka ubuzima bwe buzuke, buzuke Nyaguhora ku ngoma. Reka imibereho yizuke, reka ibyo bizurungatana bivangavanze Uwiteka Mana nyir'ingabo bikurweho, atangire kubona ubwiza bwawe, atangire kubona mu maso yawe. Ndongera kuguhamagara mwami mpagaze kuri iki gicaniro kugira ngo umuntu wese uboshwe n'imigozi, imigozi y'icyaha runaka, uyu mwanya iyo migozi icike mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Imigozi y'ubusambanyi icike, imigozi ya pornography icike, imigozi ya masturbation icike, imigozi y'ubura icike, imigozi y'inzoga icike, imigozi yose mwami, addiction iyo ariyo yose icike uyu mwanya mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Aho ijwi ryanjye ribasha kugera, reka habe imbohore, imbohore abantu babohotse mu izina rya Yesu. Ubohora abahungu bawe n'abakobwa bawe, ubohora umuntu wese ufite addiction iyo ariyo yose, nizo tutaramenya amazina yazo kuko nicyo cyakuzanye, wazanywe no kubohora ababoshye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndasengera mwami w'aba, umuntu wese wari wiciriye witeka yumva atari uwo kwemerwa nawe kubera amafuti yakoze, nyamara yarigeze kukumenya. Ndasenze ngo ubwiza bwawe bwongere bumumurikire mwami w'aba, yongere yumva urukundo rwawe. Turimo tuguhamagara uyu mwanya, turimo tuguhamagara uyu mwanya. Harimo abagore n'abagabo, harimo abasore n'inkumi babaye abizerwa mu rugendo, imyaka myinshi bakora imirimo yawe Nyaguhora ku ngoma. Imyaka myinshi ari abakristo bazwi runaka, bafite imirimo runaka mu makorari, mu matsinda y'ivugabutumwa, abashumba, abarimu, abaprofete mwami, abantu batandukanye bigeze kugukorera mu kuri no mu mwuka, bwacu umwanzi akabarasa, bagakubitwa hasi, ibyaha byabo bikamamara, bagacika intege, bagacika kugaruka mu bantu. Uwiteka Mana nyir'ingabo, abandi bacogoye buhoro, bari mu matsinda, bari mu nsengero, ariko mu mutima harapfuye kubera bazi ibyo baguyemo. Ndasenze ngo imbaraga zawe zongere zibumvishe urukundo rwawe. Uri Imana y'amahirwe ya kenshi. Wageze kuri Petero yakwihakanye, ntiwamubwira ngo Petero kuki unyihakana, ntiwamubwira ngo Petero urananiranye, ahubwo urongera ukorana nawe isezerano, umugarura mu rukundo rwawe. Ndasenze Uwiteka Mana nyir'ingabo ngo abahungu bawe n'abakobwa bawe bongere bumva urukundo rwawe, kuko we ntiwabaretse mwami, ntiwabaretse. N'umwanzi ubashinja ubaciraho iteka bakananirwa kugaruka. Ndasenze ngo urukundo rwawe rubamanukire mwami w'aba, bongere bagaruke mwami, beguke mu mbaraga, bavuge ngo ibyo abantu bavuze biramaze. Icyo nzi nuko Yesu afite icyo avuga, bavuge ngo nongeye guhagurutswa n'imbabazi zawe n'ubuntu bwawe. Urakoze kuri umunyembabazi birenze uko twabivuga, urakoze kuri umunyarukundo birenze uko twabivuga. Tuguhaye icyubahiro Uwiteka Mana nyir'ingabo. Turaguhamagara mwami ku mitima y'abantu bamaze igihe baguhamagara, bavuga ngo mwami ndakwifuza, mwami ndifuza kukumenya birenzeho, mwami ndifuza ko wanyihishurira birenzeho. Abazamutse mu cyumba cyo hejuru bafite umutima umeze nk'uwa Petero, bavuga ngo tujye gutegereza ibyo data yasezeranye. Ndasenze mwami w'aba, waravuze ngo ko tubasha guha abana bacu ibyiza, badusaba imitsima akaba ariyo tubaha ntitubaha amabuye. Ngo ese wowe ntuzaha umwuka wera abamugusaba. Ndasenga kugira ngo abafite inyota yo kuzuza umwuka wera Nyaguhora ku ngoma ubuzuza inyota nyinshi kurushaho, kugeza igihe ubabatirije, kuko n'umubatiza ijuru ritanga. Abapasiteri babatirisha amazi, ariko wowe batirisha umwuka wera. Reka Uwiteka Mana nyir'ingabo izo mbaraga zawe zibamanukire. Turakwizeye papa, twizeye imikorere yawe. Abagabo bamaze kumva ikibwiriza cya Petero ku munsi wa Pentecote, baravuga ngo tugire dute kugira ngo natwe duhabwe iyo mpano.
tugira dute kugira ngo natwe dukizwe? Ngo Petero arababwira ngo iri sezerano ntabwo ari iryacu twenyine, ahubwo namwe ni iryanyu n'abana banyu n'abazahamagarwa hanyuma. Warakoze gutanga isezerano ryo kubatizwa mu mwuka wera, isezerano ryo kuzuzwa n'umwuka wera, ni iryacu twese, ni iryacu twese. Reka wongere wuzuze abatakaje ibihe byiza bajyaga bagirana nawe, wongere ubasange mu buntu bwawe, wongere ubabyutse, wongere ubaha amayerekwa, wongere ubateze inzozi z'ukuri, wongere usabane nabo, imitima yabo yongere isabane nawe Mwami. Urakoze kuri Imana yumva gusenga kwacu, urakoze kutwumva. Ndazamura gusenga kose Mwami, umuntu atabasha kuvuga uko yavuze amagambo yose akumva yarashizeyo. Ndasenze ngo imbaraga zawe zongere zimugarukeho, umwegure. Nasanze uri Imana igitwegura igihe ducogoye, nasanze uri Imana igitubyutsa igihe dushobewe. Ndasenze Uwiteka Mana Nyiringabo ngo amaboko ye ntarambarare, ntabyihorere. Mwongere mu imbaraga yongere abyuke, mwongere mu imbaraga yongere yeguke, mwongere mu imbaraga Mwami, ntahere hasi Uwiteka Mana Nyiringabo. Imigambi yawe ku buzima bwe iracyakomeza, ibyo uvugana nawe n'ibyo uzakora nawe biracyakomeza. Wongere umwegure kubwo buntu bwawe. Ndagushimira, ushyize hejuru. Urakoze ko ariho dukomereza amaboko. Kidutera kugaruka aho uri nuko hari iminsi twakubonye, none uyu munsi turakubona, none uyu munsi turakumva. Dufite ibihamya byinshi birenga kimwe, byinshi byineza ye ku buzima bwacu, byineza ye ku buzima bw'abera benshi. Tuguhaye icyubahiro. Urakoze Mwami. Tugiye kwegera ameza y'Umwami. Urakoze gusenga. Paulo yandikiye itorero ry'i Korinto. Umwami Yesu yaramwihishuriye, yari yaramaze gusubira mu ijuru, ariko arongera amwihishurira igaburo ryera bikomeza gushimangira umumaro waryo. Korinto ba mbere 11:23 tumanuke. Haravuga ngo nuko icyo nahawe n'Umwami wacu kumenya nicyo nabahaye namwe, yuko Umwami Yesu ijoro bamugambaniyemo yenze umutsima, akawushimira, akawumanyagura, akavuga ati uyu ni umubiri wanjye batangiwe, mujye mukora mutya kugira ngo munyibuke. N'igikombe kigenza atyo bamaze kurya, ati iki gikombe ni isezerano rishya ryo mu maraso yanjye, mujye mukora mutya uko muzajya munyweraho kugira ngo munyibuke. Uko muzajya murya uwo mutsima mukanywera ku icyo gikombe, muzaba mwerekana urupfu rw'Umwami Yesu kugeza aho azazira. Icyo gituma umuntu wese uzarya umutsima w'Umwami wacu cyangwa uzanywera ku gikombe cye uko bidakwiriye, azagibwaho n'urubanza rwo gucumura ku mubiri n'amaraso y'Umwami. Nuko umuntu yinire, yisuzume, abone kurya kuri uwo mutsima no kunywera kuri icyo gikombe. Kuko upfa kurya akanywa atitaye ku mubiri w'Umwami, aba aririye kandi aba anywereye kwishyiraho gucirwaho iteka. Ndetse nicyo gituma benshi muri mwe bagira intege nke, abandi bakarwaragura, abandi benshi bakaba basinziriye. Igihe Paulo yandikaga aya magambo yandikira itorero ry'i Korinto, yatangiye ababwira ngo uko bikwiriye kugenzwa mu igaburo ryera, kuko hari harimo ibintu bitandukanye bakoraga bitari byo. Noneho yari abandikiye kugira ngo agire ibyo akosora cyangwa bagire ibyo bakosora, ababwira uko bikwiriye kumera hanyuma bikosoke. Uko rero yabakosoraga uko bikwiriye kumera, nifuza ko tugitindaho mu misengere yacu. Kuva ku murongo wa 27 yaravuze ngo nicyo gituma umuntu wese uzarya umutsima w'Umwami wacu cyangwa uzanywera ku gikombe cye uko bidakwiriye. Uko bidakwiriye igisobanuro cyabyo mu yandi magambo ntabyitayeho. Yesu yabivuze kugira ngo tujye tubikora iteka, twibuka urupfu rwe, twibuka icyo yakoze ku bwacu ku musaraba. Ngo rero umuntu ubinywa cyangwa wegera ameza y'Umwami, ngo uko muzajya murya uwo mutsima mukanywera ku icyo gikombe, muzaba mwerekana urupfu rw'Umwami Yesu kugeza aho azazira.
ngo nicyo gituma umuntu wese uzarya umutsima w'umwami wacu cyangwa uzanywera ku gikombe cye uko bidakwiriye azagibwaho n'urubanza rwo gucumura ku mubiri n'amaraso by'umwami. Nuko umuntu yisuzume abone kurya kuri uwo mutsima no kunywera kuri icyo gikombe, kuko upfa kurya akanywa atitaye ku mubiri w'umwami aba aririye kandi abanywereye kwishyiraho gucirwaho iteka. Noneho akavuga n'ingaruka bagize abatarabyitayeho, ngo ndetse nicyo gituma benshi muri mwe bagira intege nke, abandi bakarwaragura, abandi benshi bakaba basinziriye. Ibi nibyo Pawulo yatwandikiye ayobowe n'Umwuka Wera, kandi atubwira ko ari ibyo Umwami Imana yamuhaye kumenya. Icyo nkuramo muri uyu murongo banifuza gushimangira mu minsi yacu yo gusenga, nuko niba kubirya umuntu atabyitayeho hari ikibi byamutera, ni ukuvuga ngo no kwegera ameza y'umwami umuntu abyitayeho hari icyiza byamuhesha cyangwa byamutera. Ngo ndetse nicyo gituma benshi muri mwe bagira intege nke, ni ukuvuga ngo uko negera ameza y'umwami mzitayeho nk'uko Kristo yabinsabye biranshyira mu kutagira intege nke, ahubwo mu kugira imbaraga. Ngo abandi kandi bararwaragura, abandi benshi bakaba barasinze cyangwa se barakenyutse. Ni ukuvuga ngo icyo amaraso ya Yesu n'umubiri we bimara muri twebwe iyo tubikoze tubyizeye, nubwo tuba turimo kwibuka isezerano dufitanye nawe, kuko yavuze ngo ni amaraso y'isezerano rishya, natwe byadukuraho ibingibi ababikora babikerensa byabateje. Bamwe barakenyutse, abandi bararwaragurika, abandi bari mu ntege nkeya. Reka dusenge hanyuma twegere ameza y'umwami. Ushobora gufata aho uri, kuko tuhamya urupfu no kuzuka kwa Kristo, ntiwabihamya utamwizera, ariko niba umwizera ni karibu twegera ameza y'umwami. Ngo ijoro Yesu bamugambaniyemo yenze umutsima, arawushimira, arawumanyagura, aravuga ati uyu ni umubiri wanjye ubatangiwe, mujye mukora mutya kugira ngo munyibuke. Turagushimira mwami w'abami ku mubiri wawe washenjaguwe, abigishwa bawe mwasangiraga nk'uko mwari musanzwe musangira, wari umutsima nk'uko mwari musanzwe musangira, ariko uvuga ku by'urupfu rwawe, uvuga ku mubiri wawe ugiye gushenjagurwa, umubiri wawe ugiye kwambikwa amakamba y'amahwa, umubiri wawe ugiye guterwa amacumu, umubiri wawe ugiye kubitwa inkoni nyinshi ukababazwa, kandi umubiri washenjaguwe ku bwacu, kuko ibihano byakugiyeho ni ibyari bidukwiriye. Igihano cyakugiyeho twebwe duhabwa amahoro ku Mana. Warakoze gutanga umubiri wawe, umubiri wawe ugakorwa n'isoni kugira ngo twebwe tutazakorwa n'isoni ziteka. Ndagushimira umubiri watanze ku bwacu. Ngo muri iryo joro kandi ngo n'igikombe akigenza atyo, bamaze kurya ati igikombe n'isezerano rishya ryo mu maraso yanjye, mujye mukora mutya uko muzajya munyweraho kugira ngo munyibuke. Ndagushimira amaraso wamennye yatwinjije mu isezerano rishya. Twese abinjijwe muri iryo sezerano nta teka tugiciriweho, turi urubyaro rushya kubw'amaraso yawe. Dufite inzandiko ibihumbi umwanzi yaturegeshaga, yewe n'izindi akituregesha, ariko kubw'amaraso yawe inzandiko zose zaturegaga zarashwanyaguje. Wazidukuriweho ukuzibamba ku musaraba. Urakoze kubw'amaraso yawe. Urakoze ko uyu munsi dufite isezerano rishya. Urakoze ko ibidukurikirana byo mu isi nabo twahoze turi bo kera bitagidufiteho uruhare, bitagidufiteho urutsabe, bitagidufiteho umugabane, twabaye ibyaremwe bishya kubw'amaraso yawe. Urakoze kubw'amaraso wamennye ku bwacu. Reka igihe turira kuri uyu mugati, tunywera kuri iyi vino, umwana we wose wumvaga hari urubanza runaka afite, yaba urw'ubuzima yabayemo kera, yaba iby'amateka y'iwabo, reka yibutswe mu mutima we mu buryo butagihanagurika, mwihishurirwa rishya, yibutswe ko afite amaraso y'isezerano rishya, ko amasezerano ya kera yose yasheshwe, kuko ntihabaho igishya icya kera kitakuweho, kitambuwe gukora. Kugira ngo habeho igishya nuko icya kera kiba kidagikora. Reka umwana we wese wiciraga ari urubanza, wumvaga adakwiriye umugisha, wumvaga adakwiriye kugirirwa neza, wagiraga ibyo ahura nabyo nk'uko abandi babihura nabyo, akumva ni ukubera uwo yabaye we kera n'inkomoko ye. Reka uyu munsi yibutswe ko afite amaraso y'isezerano rishya mu buzima bwe. Warakoze kubw'amaraso watanze, warakoze kubw'amaraso wamennye ku bwacu. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Ushobora kwegera ameza y'umwami kandi ukabikora usenga. Ndagushimira mwami w'abami, igihe negera ameza y'umwami, igihe turira kuri uyu mutsima, abo duhuje umutima,
yabo tubikorana uyu munsi nabo tuzabikorana hanyuma. Ndasenze kugira ngo barimo begera ameza yawe barira kuri uyu mutsima, imibiri yabo ihabwa imbaraga. Kurwaragura kwabaye muri bamwe bo mu itorero ry'i Korinto ntikukamugereho na rimwe. Gukenyuka kwabagezeho kuko batabyitayeho ntikukamugereho n'umunsi wa rimwe. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, reka umubiri wamutije nk'igikoresho yambaye akiri hano ku isi ube mutaraga, ingingo ze zose zibe zibe nzima, umubiri we mutaraga, abashe kugukorera mwami, abashe gukora icyo ashinzwe gukora hano mu isi mu minsi wamugeneye. Gukenyuka kose kwaba kwaratwaye abe kwaba kumuhamagara kumukomangira uyu mwanya kwamburwa imbaraga, azarame, azamara imyaka wamugeneye kumara, azakora icyo yagomba gukora cyose. Ibyo nibyo tuvuga mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Reka umwana wawe ujya nywera kuri iki gikombe mwami w'abami, reka amaraso yawe wamenye ku musaraba Uwiteka we, maze tukinjizwa mu isezerano rishya. Reka amasezerano yose y'ibinyoma bya Satani acikagurika uyu mwanya mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Reka nandi masezerano yabarinjijwamo atabizi, akayinjizwamo kubw'imivukire, kubwa karande, kubw'ibintu bibi byaba byarakozwe ku buzima bwe, kubw'imbaraga z'umwijima yaba yarahawe abizi cyangwa atabizi. Reka igihe yegera iki gikombe mwami w'aba, ayo masezerano yongere yamburwa imbaraga, asheshwe mu buryo bwa burundu, kuko mwami afite amaraso ya Yesu atemba muri we mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Urakoze Uwiteka Mana Nyiringabo, urakoze Yesu ko wagiye ku musaraba kugira ngo tube bazima. Uradutegereje mu bwami bwawe kugira ngo tuzongere tusangire ku meza mu bukwe bw'umwana w'intama. Ariko tukiri hano mu isi, reka abahungu bawe n'abakobwa bawe dushobora guhuza umutima, barimo bagushaka, ubuzima bwabo bohoke mu buryo bwa burundu, ab'umudendezo nk'uko wamuhinduye uw'umudendezo. Ubuzima bushya wamufatiye bugaragare muri we, warabumuhaye mu buryo bwo mu mwuka, ariko reka bube manifeste, reka bugaragazwe mu mubiri we, reka bugaragazwe mu bugingo bwe, reka bugaragazwe mu mugisha habwa kiri hano ku isi, reka bugaragazwe mwami w'abami mu gihe ategereje ibyiza bikiwe mu ijuru byo kuzaza kubana nawe mu izina rya Yesu. Imbaraga zose z'umwijima ntizimubone ukundi mu izina ryawe Yesu. Uko amaraso y'umwana w'intama bayasize mu gihugu cya Egiputa ku nkomanizo z'imiryango, maze bakaba amahoro, abatayasize bakarimburwa. Reka uko twegera aya meza, ibyarimbuye abandi basaga natwe, baciye mu byo twaciyemo, ariko kuko uyu munsi dufite ikimenyetso cy'amaraso kuri twebwe, reka bitubure mu buryo bwa burundu mu izina rya Yesu. Ni umunyamugisha, azatunga umugisha, ibyiza byose Kristo yamufatiye azasiganwa bisingira. Ibyo nibyo tuvuga, nibyo twamamaza ku buzima bwacu, nibyo twamamaza ku buzima bw'abacu. Yesu ndagushimira ko wahuje natwe amaraso. Twamamaza isezerano ry'amaraso dufitanye nawe, turazamukana bene wacu dufitanye nab'igihango cy'amaraso. Si impanuka kuba twaravutse muri iyi miryango, si impanuka kuba twarashatse cyangwa twarashatswe muri iyi miryango, si impanuka kuba tuvukana na bakanaka, si impanuka kuba twarabyawe na bakanaka. Ubwo duhuje nawe amaraso, turasengera bene wacu dufitanye isano y'amaraso kugira ngo bakizwe, kugira ngo bakumenye. Reka bahishwe kubw'ubuntu bwawe, bahishwe mu minsi bategereje guhura nawe umwanzi ye kubabona. Ndahamya ko abari mu mazu y'Abisiraheli, ababa bararayemo atari Abisiraheli ariko bakarara mu mazu ariho ikimenyetso cy'amaraso, bagize umugisha wo kurindwa. Abakoreraga i Gosheni, ahabaga umucyo umwijima ntuhafate, ibizago byagera muri Egiputa ntibihafate, kuko hari ubwoko bwawe. Turasaba iyo faveri nyaguhora ku ngoma. Imiryango twavutsemo turayikweretse kugira ngo ikizwe, bakumenye kandi barindwe mwami kugeza ku minsi yawe y'agakiza. Mana ishimwe kongera kutugirira ubuntu bwo kuba imbere yayo. Iyo umunsi wa gatanu muri aya masengesho twitaye mu cyumba cyo hejuru yo mu kwezi kwa karindwi. Mana ishimwe ko yagushoboje, Mana ishimwe ko yabanye natwe, kandi ko tugikomeje gusenga. Niwo mugoroba wa nyuma duteranamo, wa gatandatu turaruhuka, hanyuma tugasoza ku cyumweru. Imana iguhe umugisha we twafatanyije ibyo bihe, abari gusenga twiriza ubusa, twigira imbere mu gushaka mu maso h'Imana. Mu by'ukuri Imana ntago imanuka cyangwa ngo yimuke kuko twiyirije cyangwa kuko twasenze cyane, ariko ni twebwe imyuka yacu ikanguka, imyuka yacu iba alerte, ikaba maso
tukumva icyo Imana itubwira. Ikindi tukagira imbaraga hejuru y'ubutware bw'umwijima. Mu bintu bigize ubuzima bwa Gikristo harimo gusenga tubyiyumvamo. Iyo umuntu amaze gukura akora n'ibintu azi ko biri ngombwa n'igihe atabyiyumvamo. Abantu babyuka bakajya mu kazi ntabwo iteka ruko baba bafite imbaraga zo kujya mu kazi, ariko iyo afite akazi k'ingenzi kanakomeye, nubwo yaba arwaye, nubwo yaba yumva umutwe umurya, nubwo yaba yumva ananiwe, arabyuka akajyamo kuko biri ngombwa. Rero ndagira ngo nkwibutse ko ntabwo dusenga gusa kuko tubyiyumvamo, ahubwo dukwiriye gusenga kuko biri na ngombwa. Icyo akora kubw'ubuntu bw'Imana, uko umuntu agira ibihe byo gusenga niko bimukumbuza ibihe byo gusenga. Ariko akenshi mu ntangiriro niko umuntu yumva biremereye, niko umuntu yumva bigoye, kandi ni koko imibiri ishobora kunanirwa. Imibiri yacu irananiwe iyo wazindutse, iyo watinze, iyo wawukoresheje, iyo wawimye ibyo kurya cyane, umubiri ushobora kunanirwa. Ariko reka nkubwize ukuri, umwuka wawe urahembuka, umwuka wawe hari icyo wakira. Rero ndakwifuriza tugana ku musozo wayo nko tuzasoza ku cyumweru, kutibwira ijwi ry'ubupfapfa rivuga ngo ariko si igihe twasengeye, ariko se nanone turongeye turasenga. Oya, dukwiriye gusenga iminsi yose dufite cyane mu isi, dukwiriye gusenga. Tuzareka gusenga tuvuye muri uyu mubiri, ariko tucyambaye umubiri dukwiriye gusenga. Uri ikiremwa cy'umwuka, ibyo ngibyo ukwiriye kubimenya. Ubwo uri ikiremwa cy'umwuka, umuntu ahinduka ikiremwa cy'umwuka ariko yavutse ubwa kabiri, yabyawe n'Imana, nk'uko Nikodemu yagiye kubibaza Yesu akamubwira ngo ukaba uri umwigisha w'Abayuda ukaba utazi ibyo. Ni ukuvuga ngo umuntu ashobora kumenya gusa iby'uyu mubiri, ndakora nkabona, ngakora ngahabwa, mbese icyo ntakoresheje uyu mubiri ntacyo ngeraho. Ariko turabizi ko turi ibiremwa by'umwuka kuko twavutse ubwa kabiri, duhinduka abana b'Imana. Ni ibintu bitabarebeshwa amaso. Ubwo rero tugiye tuvutse ubwa kabiri tugahinduka abana b'Imana, dutangira no kwiyexercise cyangwa gukoresha umwuka wacu. Umwuka wacu urakora. Gusenga kwawe gufite umumaro, gusenga kwawe kushyiraho ibintu, ukagukuraho ibindi, kukaburizamo ibindi. Kandi tujya tubona abantu batandukanye basenze muri Bibiliya nk'uko turi bubirebye. Ndifuza rero kugusubizamo imbaraga kugira ngo ntucogore kandi ntureke gusenga. Ijambo ry'Imana mu rwandiko rwa Yakobo igice cya 5 umurongo wa 16, ndibaza ko bajya basoma Bibiliya kenshi tuhazi, ariko ndifuza kongera kugaruka kuri uyu murongo kugira ngo tuwutekerezeho, tuwibwire, kandi bidutere imbaraga zo gusenga iteka. Haravuga Yakobo 5:16 ngo mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Ndifuza kuvuga ku tuntu tugize uduce tugize uyu murongo. Hatangira havuga ko haturirana ibyaha. Kwaturirana ibyaha ubwo bikorwa nabi, abantu bagahagarara mu kivunge bakavuga ibyaha byabo, ariko mu by'ukuri biraganisha kugusabana imbabazi, kudatunga icyaha mu buzima bwanjye, kutaguhemukira ngo mere nkaho nta cyabaye, ngende bisengero. Dusoma Bibiliya aho ijambo ry'Imana ritubwira ngo nujya gutanga ituro ryawe mu nzu y'Imana, ngo hakayibukira icyo upfa na mwene so, ubanze usubireyo wiyuzuze nawe, umusabe imbabazi, hanyuma ugaruka utange ituro ryawe. Bitwereka ko igitambo gikwiriye kwemerwa, gusenga gukwiriye kwemerwa, ntago ari ugusenga kwemerwa gusa, ahubwo no gusenga k'umutima ukomoka mu mutima wikiranuye. Tugira ibintu dukoserezamo abantu, tugira ibintu duhemuka, dushobora guhemuka twabigambiriye ku bantu b'intege nkeya, dushobora guhemuka tutabigambiriye, ariko igihe cyose wamenye ko hari icyo upfa n'umuntu, hari ikintu yumva wamuhemukiye, wowe nk'umwana w'Imana ushaka kugirana n'Imana ubusabane bwiza, ukwiriye gutera intambwe ukamusaba imbabazi. Gusaba imbabazi biravuna kuko ni uguca bugufi. Ni ukuvuga ngo ndaca bugufi, nemere gusiga icyubahiro cyanjye, nemere gusiga ibyo nita droit zanjye cyangwa uburenganzira bwanjye, nze gusabe imbabazi. Uyu murongo ni kuvuga mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane. Ni ukuvuga ngo mubigira umumaro, biratugiye kurikiza byo gusenga. Ni ngombwa ko ntasengera hejuru y'icyaha, hejuru y'ubuhemu runaka, biba inzitizi cyangwa intambamyi yo gusenga kwanjye. Kandi cyiza, Imana yanditse amategeko yayo mu mitima yacu. Twese turabimenya, iyo dufite abo twababaje turabimenya, iyo dufite abantu tutaramukanya, tutavugana, biteye agahinda ko no mu nzu y'Imana bihari. Umuntu umwe ashobora guheza inguni imwe ya korari, undi agaheza inguni kugira ngo batazigera bahura, batazigera bahana amahoro ya Kristo wamugane, ariko biteye agahinda. Igihe tuzamuka mu masengesho kiba ari igihe cyo kubwira Imana n'ibyo udashoboye ngo Mana binkize. Wenda ukavuga uti Imana yarambabaje, ntago mwumva, nananiwe kumubabarira, ariko Mana nkiza. Kristo we washoboye kubwira bakwicaga ngo datubabari ibyaha ko batazi icyo bakora, nanjye mpimbaraga zo kubabarira. Yesu arabikora, ariko ukwiye kugira ubwo bushake. Ntidukwiriye kubikenyeraho ngo tuzamura amasengesho, oya. Ikintu cyose tuzi ko kitakwiriye mu mitima yacu, kidatunganye, dukwiriye kugishyira Imana. Akoreho kara gace ka mbere k'uyu murongo
wa 16 kwaturirana ibyaha, gusaba imbabazi iyo twahemukiye, kubana n'abantu bose amahoro aho bishoboka. Ni igice kinini cyo gutabarwa cyangwa cyo gusubizwa kw'amasengesho yacu. Hagakomeza havuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Aka gace kavuga ngo gusenga k'umukiranutsi, umwanzi Satani akunda kukaregesha abana b'Imana benshi. Ninde witwa umukiranutsi? Ni umuntu uri muri Kristo Yesu, kuko twabaye justifiye, twarakiranuwe n'amaraso ya Kristo, twahindutse gukiranuka kw'Imana muri Kristo Yesu. No kuvuga ngo umukiranutsi ubundi ninde? Ni umuntu uri muri Kristo Yesu, ni umwana w'Imana, niwe mukiranutsi. Ushobora kugira intege nkeya ukaba utarakura ngo gwize imbaraga runaka, ariko Bibiri kwita umukiranutsi urya munsi wa mbere wahindutse kuba umwana w'Imana. Dufite urugero rw'igitangaza nkunda kandi mbona ari urugero rutangaje rugaragaza imbabazi z'Imana, ni urw'igisambo ku musaraba. Nuvuga ngo igisambo ku musaraba kizeye Yesu ku musaraba, atarabatizwa mu mazi menshi, atarasubiriye gusana ibyo yangije, atarajya gusaba imbabazi, ariko kizeye Yesu. Yesu muri ako kanya aramubwira ngo mu kanya turaza kubana muri paradiso. Ni ukuvuga ngo gihawe ubugingo buhoraho kiri ku musaraba mu masegonda ya nyuma. Niyo mpamvu ntabwo tuzi abantu bazajya mu ijuru n'abatazarijyamo, kuko ntabwo umenya icyo umuntu avuganye n'Imana amasegonda. Icyo akora twebwe turiho dukwiriye kubaho nyine kwa gukiranuka twakiriye, tugatangira noneho kuba mu buzima noneho bugaragaza kwizera kwacu. Sinakubwira ngo nizeye ko iyi ntebe ifite imbaraga kugira ngo nyicareho, ariko ntashobora kwicara nkagira ubwoba bwo kwicara. Uvuga ngo kwizera kwanjye kuba kunyuranye n'ibikorwa. Wowe wizeye Kristo, nanjye nizeye Kristo, ubuzima bwacu bukwiriye kujyana n'ibyo twizeye. Nibwo bwa buzima none butangiye gusana Kristo, butangiye gukura. Ariko reka nkubwire, Satani ntakakubeshye, nakagira ikinyoma ngo nitugira hanga tuvuge ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi, ugahita uvuga uti buriya ntago jyewe ndimo. Ubwo bavuze gusenga k'umukiranutsi buriya ni ba Hortense se, n'abandi ba pasiteri se, n'abandi bavuga butumwa. Oya, umukiranutsi ni uwakiranuwe n'amaraso ya Kristo. Nta mirimo myiza dufite yaduhindura bera imbere y'Imana. Hagati yacu n'Imana hari umworera munini w'icyaha utakuzuzwa n'imirimo myiza, utakuzuzwa no gukora neza, ahubwo umusaraba wa Yesu niwe waduhinduye ikiraro kiduhuza n'Imana. No kuvuga ngo muri Kristo niho honyine twahindutse abemewe. Imana yacu tugire neza. Rero harimo aravuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi. Uwabyawe mu mwuka wahindutse umwana w'Imana, uwiswe umukiranutsi kubera ko yizeye icyo Kristo yakoze ku musaraba, akaba yarahindutse kuba umwana w'Imana. Noneho gusenga kwe niko gufite umumaro mwinshi. Ariko akagera kakagira ngo avuga ngo iyo asenganye umwete. Nuvuga ngo ibintu byose birajyana. Harimo kwihana ibyaha kwatangiye hejuru, kwaturirana ibyaha igihe duhemukiranye, igihe tubabazanye, kwaturirana ibyaha. Hakabamo abakwiriye gusenga bari bo n'abitwa abakiranutsi, kandi abakiranutsi n'abakiranuwe n'amaraso ya Yesu, n'abahindutse abana b'Imana. Ntago ariko ko umuntu yabyuka avuga ati mvagiye kujya nsura abarwayi, noneho rero ngiye kujya ngira gute. Oya, twahindutse gukiranuka kw'Imana muri Kristo Yesu. Iyo bitari muri Kristo Yesu, Bibiri iravuga ngo no gukiranuka kwacu ngo kumeze nk'ubushwambagara. Ariko muri Kristo Yesu data mbonaho amaraso, ambonaho Kristo, abona Kristo muri njyewe. Kandi igitangaje nta nubwo ari data ubibona gusa, na Satani abona Kristo muri njyewe. Niyo mpamvu ni iby'ingenzi cyane. Harimo gusaba imbabazi iyo twahemukiranye, harimo ko warahindutse umwana w'Imana, kuko nibwo kwitwa umukiranutsi, gusenga k'umukiranutsi. Bakavuga noneho ko bifite umumaro mwinshi. Mu yandi magambo, niba gusenga gufite umumaro mwinshi, ubwo kudasenga twavuga ko bifite iki? Bikerereza umumaro, bikerereza ibikorwa. Hari ibintu bimwe bidakorwa kubera ko umuntu atasenze. Ijwi ry'ubwana riravuga ngo Imana izakora ibyo izashaka gukora, ariko reka nkubwire ngo ni ijwi ry'ubwana. Nusoma Bibiliya ukayisoma, uzabona gusenga ibintu twagiye gukora. Imana yakinguriye ijuru abantu kubwo gusenga. Imana yatanze amahishurirwa menshi kubwo gusenga. Tubona ba Danieli, tubona marayika amanuka akamubwira, tubona gusenga gukora imirimo. Tubona yewe na Hezekiya winjiye mu myaka y'intege nke asenga asaba Imana, arira asaba Imana kwimwongera imyaka yo kubaho, tukabona arabihawa. Tubona gusenga kwishi gukora ibintu. Tubona Isaka yingingira umugore ngo umugore we yari ingumba ngo amwingingira Imana. Iteka ibyo bintu biranangaza. Isaka n'umwana wa Abrahamu, n'umwana wo mu masezerano, n'umwana wavutse Imana yavuze, n'umwana ufite imigambi itangaje. Ariko umugore w'abingumba ngo Isaka yinginga Imana, yingingira umugore we Rebeka, hanyuma aratwita. Ntabwo navuga imirimo yo gusenga cyangwa ibikorwa byavuye mu gusenga ngo mbirangize byanditse muri Bibiliya, bigeretseho n'ubuhamya bw'abera benshi. Gusenga Imana iragukoresha. Ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi. Ubwo uhita wibwira ko ukwiriye gusenga no kongera gusenga. Niko ko tuba tugiye kugira ikiruko wenda mu mibiri mu buryo butandukanye. Ariko reka iyi minsi tumaze dusenga ibyutse igicanduro cy'amasengesho muri wowe, yatse umuriro w'amasengesho. Ni ukuri nongera gusenga twagarutse mu kwezi gutaha, cyangwa nongera gusenga itoro usengera muri ryabiranze, cyangwa groupe musenga na yabiranze, uzahora uri umuntu utangira.
umuntu uyu munsi ariye kuri izi tariki z'uyu munsi akarya akavuga ati nzojya kurya itariki nk'iki gikwezi gutaha, yaba ameze nk'umurwayi. none uko kwezi kwagera bakamugaburira, nuvuga ngo baramara iminsi bamwondora, kuko uyu muntu amaze igihe atarya, iyo atangiye kurya mu nda harabanza akanamurya, bakabanza bakamwondora, yatangira kugira agatege akongera akareka kurya, akazongera kurya ukwezi gutaha, uwo muntu yazagira imbaraga, yazahora ari umuntu bondora umeze nk'umurwayi. Ubuzima bwo gusenga buradukwiriye. Satani yanga ko dusenga, nta byishimira n'umunsi wa rimwe, nicyo kintu arwanya. Wahugira mu mirimo myiza ntibimuderanje cyane, kuko azi ko akubujije kugaburira agace kawe ko mu mwuka. Rero gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi, bakongeraho ngo yasenganye umwete. Uburyo dusengamo buratandukanye. Umwe ashobora gusenga apfukamye, undi ashobora kuzamura amaboko, undi ashobora gutaka cyane, undi ashobora kuzamura ijwi, undi yazinduka saa 9, undi yasenga saa 6 nibwo aribwo agira pause. Ariko imisengere yawe ikwiye kubamo umwete. Umwete urimo ibintu bitandukanye. Ikintu cyose ukora umwete urakizi. Hari ibintu dukora tunebwe, tuba tubizi ko tubigendamo buhoro, tudakoresheramo imbaraga zacu, dushobora no kubikora turangaye kuko tutabyitayo. Ariko umwete ugaragaza kwita ku kintu, ugaragaza kugikorana imbaraga, yewe harimo n'akantu kameze nko guhozaho. Nuvuga ngo niba mfite umwete wo guhinga kandi nkaba ndi umuhinzi, nuvuga ngo ndahinga mpinge muri sezo, yewe niba atari na sezo nshyiremo ibivomerera amazi mpinga, ko ndimo rakorana uwo murimo umwete. Umurimo wo gusenga ni umurimo dufite, nicana Imana yashyizeho, Imana irabyemera, idusaba ko dusenga. Iri jambo rirahari ryongera ritwibutse ngo twongere dusenge. Murabizi hepfo akomeza avuga ngo Eliya yari umuntu umeze nkatwe, ngo ariko ngo asenga cyane, asaba ko imvura itagwa, hanyuma ngo imvura imara imyaka 3 n'igice itagwa. Rero icyo nifuza kuvuga kuri uyu murongo ni ukugira ngo nubwo turimo tugana ku misozo yo guterana kwacu mu masengesho y'imisi 7, nubwo turimo dusoza gusenga, ariko ubuzima bwacu bukwiriye kuba ubuzima busenga. Gira gahunda yawe ku giti cyawe, uhamagara Imana, uvugane n'Imana, ubyitoze, usabane n'Imana. Iyo umuntu azi ko afite umuntu w'umumaro mu buzima bwe, n'ukuri ntibashobora kubura ibintu byo kuvugana. Mwaturirana ibyaha byanyu, ni byiza ko dusenga twikiranuye, ko nawe kagingo ka mbere. Ikindi bavuze ngo gusenga ko umukiranutsi, twavuze umukiranutsi wari we nuwogejwe n'amaraso ya Kristo, kuko umukiranutsi w'ukuri uduhindura bera ni Kristo. None bakavuga ngo uko gusenga none ko umukiranutsi kugira umumaro mwinshi, nuvuga ngo amasengesho yawe afite icyo amaze, kuko ari isi yo mu mwuka, ushobora kutabibona ako kanya, ariko reka nkubwire, bifite ibintu byubaka, bigafatika, bikubakika, biri mu mwuka, bishobora kutahita byambara umubiri ako kanya, ariko birafatika. Ikikwereka ko ari iby'ingenzi ni uburyo Satani abirwanya yivuye inyuma. Nta muntu ujya ugwa ngo ave mu byizerwa, nta muntu ujya ubihirwa mu buzima bwe bw'agakiza atabanje kwamburwa ikintu cyitwa gusenga. Nicyo umwanzi azarasa bwa mbere. Ntabwo Satani yahaguruka ngo ambuze gukora ivuga butumwa, ndikore ndyohewe, kuko murashobora no kurikora kuri formality. Ikintu yakora bwa mbere ni ukumbuza gusenga, kugira ngo ubusabane mfitanye n'Imana bushire. Niba mara gushira, Satani yankoresha ikintu cyari cyo cyose. Iyo Bibiliya ivuga ngo yewe uhagaze we wirinde utagwa, nuvuga ko nta muntu numwe utasubira inyuma, nta muntu numwe utagwa, nta muntu numwe utabihirwa mu rugendo rw'agakiza kandi yarahoranye umunezero. Satani arabizi, azakubita umwambi ukubuza gusenga, akugire busy kuwa mbere, busy kuwa kabiri, kugeza ku wundi wa mbere, ukwezi gushire. Kandi natwe twibwije ukuri, turabizi iteka iyo twapanze gahunda zo gusenga ibintu bibyukamo. Rimwe na rimwe kumva ni iby'ingenzi, kumva ni iby'ingenzi rwose, kumva wabijyamo. Ariko reka nkubwire, isi zahora yirukanka, ifite zunguruka zitandukanye mu bintu by'umumaro dufite, byo kubana n'imiryango, byo gufasha, tugomba gufasha, byo kwiga no gukora no gushaka amafaranga. Reka tugire mu mwanya wacu wo gusenga, kuko ni iby'ingenzi. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi. No kuvuga ngo niba gusenga kwanjye hari umumaro kwari buzane, nikutahaba nawe urabyumva, uwo mumaro ntabwo uri buboneke. Bakagerekaho ngo yasenganye umwete. Kakano njya nkavuga kenshi, abakristo benshi, abantu benshi bizera Imana, ndeko kuvuga n'abakristo, abantu benshi bizera Imana, hafi ya bose bagira ibihe byo gusenga, ariko ikintu cyitwa guhozaho nicyo abana b'Imana babura. Kandi umuntu ugira ubuzima bwa gikristo butoshye ni umuntu ufite igihe yahojejeho, akaba afite igihe cye kiri gisetinze, bizwi ko ni amasaha yanjye n'Imana. Iyo mfite umuntu w'ingenzi mu buzima bwanjye, tugomba guhura, dufite ibyo tuganira, tuba dufite gahunda tubonaniraho, tukagira ibyo tuganira. Tekereza umuremyi w'ijuru n'isi, tekereza ukubyuza, tekereza utegeka byose, tekereza uguha imbaraga zo gutsinda Satani ukamuburira umwanya. Aba ari ikinyoma gikomeye cya Satani. Imana yacu itugirire ubuntu. Iri jambo rivuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi, Bibiliya ijambo ry'Imana yo iravuga ngo Imana irikoresha umurimo wayo. Mu yandi magambo, amasengesho yawe ni ibikoresho Imana ikoresha umurimo wayo. Imana ntibuze uko igira,
ntiyawe n'ubundi kura mu busa, ihamagara ibitariho bikitaba. Ariko Imana nenge vuga ngo niwe muntu w'umunyamahame ariko Imana ni umwami, niwe Imana niyo ikorera mu mahame kuruta abantu. Iteka ibintu Imana yashyizeho ntago bivuguruzwa, ntago bikurwaho. Ibyo yubatse nuko. Niba hariho umuryango wo gusenga kugira ngo isi yo mu mwuka hagire ibikoreka, nuko bimeze, ntabwo bizahinduka, ahubwo bidukwiriye nuko twabyinjiramo. Imana yashigire neza. Rero gusenga kwawe, gusenga kw'abakiranutsi, gusenga kw'abera ni ibikoresho Imana ikoresha umurimo wayo. Mu ijambo mu byahishuwe haba mu ijambo rivuga ngo habaho igitereko cy'izahabu ngo kibe imbere y'Imana, ngo kibamo amasengesho. Bibiliya Kinyarwanda ivuga ngo ni amasengesho, habamo amasengesho y'abera. Hanyuma ngo bamarayika nabo sinzi ibindi bongeraho ngo bikazamuka ari umubavu uhumurira Imana neza. Mwibuke ko biriya nibyo Yohani yeretswe, kandi iyo weretswe ibintu byo mu isi yo mu mwuka, byo mu ijuru utabasha kumenya, ubisobanura nyine mu mvugo ya kimuntu. Biriya yagerageje kuvuga igitereko cyangwa ahantu amasengesho aba kugira ngo twebwe abantu iyo mvugo, iyo message y'Imana tubashe kuyakira. Ariko amasengesho yacu afite aho agera, ntabwo apfa ubusa. Ni ibikoresho Imana ikoresha umurimo wayo. Imana iguha umugisha ko wasenze kandi kugiye gukomeza gusenga kutagiye kubivamo. Twese twanezezwa nuko dufite ahantu dukanda ibintu bigahita bicamo. Ariko nasanze mu isi yo mu mwuka ntabibaho. Nubwo ushobora gusenga uyu munsi, Imana ikagukorera icyo wasabaga, umuryango ugafunguka bigakoreka, ariko kugira ngo ugire ubuzima buzakomeza gutsinda, ni hahandi uzagira ubuzima bw'amasengesho. Ikindi, niba Imana ikoze igitangaza aka kanya, Yesu akankiza nk'indwara runaka, ntago iteka ibitangaza n'uburyo nzabana n'Imana bizaba ari ibintu bikoreka gutya aka kanya. Imana yaremye umuntu, imurema mu ishusho yayo, imurema n'umuntu w'imbaraga, imurema n'umuntu w'ubwenge, imurema n'umuntu wuzuye ubwiza. Imana iramutse igiye gukorera buri kantu usabye, nkavuga ngo Hortense ndashaka imodoka, ndashaka inzu, ndashaka umwana, ndashaka igahita ibikora gutyo, ubwo naba mbaye ntakiri umuntu, naba meze nka robo cyangwa ikindi kintu bakoresha telecommande. Imana yifuza ko mukorana mu isi yo mu mwuka, noneho ubwo biratangaje. Imana yifuza gukorana nawe. Imana itugirire neza. Tugira rero ibintu biduca intege mu masengesho kandi ntibizigera bibura, ariko iyo umuntu ahatirije, iyo umuntu agize umwete abigeraho. Nafashe urugero rumwe, hanyuma twarangiza tugasenga. Nkuko twabivuze ku munsi wa gatanu turakora igaburo ryera. Niba udukurikira uri mu rugo, uraza kuritegura tuze kurikora dusoza. Urafata icyo kunywa ufite n'umutsima cyangwa se n'umugati. Bibutse ko nubwo itorero rimaze imyaka rikoresha umutobe, rikoresha umugati cyangwa se undi mugati udasembuye, ko abantu babishoboye kuko nibo bari bafite, ariko igituma ibyo bikoresha nibyo dufite nuko Yesu mu mubiri yabaye muri Israeli. Abantu bose bagenda cyangwa bareba barabizi ko muri bihugu by'Abarabu ibintu bikoze mu ifarine nibyo byo kurya byabo by'ingenzi, byenda kumera nk'aya macapati y'iwacu, nibyo byo kurya by'ingenzi. Umuntu akavuga ngo iyo Yesu aza kuba ari mu Rwanda, hari aho yari gukoresha ikijumba wenda n'amata, ntabwo mbizi, ikintu kiboneka hafi. Rero dushobora gukora effort koko tukabishaka, ukagira ikintu cyo kunywa wateguye kugira ngo bikore, ariko ushobora kubura ahantu bitari, ntibikatuma udakoresha n'amazi, udakoresha sinzi n'akawunga, icyo waba ufite, kandi izo ntabwo ari inzaduka nadukanye. Haleluya. Imana yatugire neza. Icyo twibuka nicyo cy'ingenzi kuruta ibyo ngibyo. Ose yabonye ko atangiye kwita ku magambo y'abo bantu, ngo ariko Yesu we ntiyabyitaho, ahubwo abwira umutware w'isinagogi ati witinya, izere gusa. Ndibaza ko akoba kari gatangiye kumwinjiramo, ko bitagishobotse ko umwana we yazuka. Nshuti y'Imana, turi mu minsi yo gusenga, uzakomeza no gusenga ku giti cyawe, nawe akoba nikazabura kugutera ngo wibwire ngo ntibigishobotse. Ariko Yesu aragusaba ngo witinya, izere gusa. Izere umwami w'abami, izere ushobora byose. 37 ntiyakundira undi muntu kujyana nawe keretse Petero na Yakobo na Yohani mwene se wa Yakobo. Bageze mu muryango w'inzu y'umutware w'isinagogi, ahasanga urusaku rw'abarira n'ababoroga cyane. Uyu murongo 34 uvuga ngo ntiyakundira undi muntu kujyana nawe. Reka tuwuzane mu buzima bwacu bw'uyu munsi. Abo mudahuje ukwizera, abo mudahuje kwerekeza amaso kuri Kristo, abo mudahuje gusenga, nukuri hari porogaramu zawe zo mu mwuka badakwiriye kumenya. Hari igihe tuba abapfapfa, nawe se wahamagaye abahehe, abo wasize mu byaha batari bakizwa, wababwiye kuri mu masengesho, ngaho wababwiye iki, wababwiye ibiri musengera, babona bo byarananiranye, babona bakubwira ati warasaze, urimo urabwira abantu bataribo. Yesu ntiyakundira undi muntu kujyana nawe. Igikorwa cyo kwizera mu mutima
tukijyamo twenyine. Iyo ugize umugisha ukagira itsinda, ukagira abantu bafite kwizera baguterura amaboko, mushobora gufatanya, bashobora kugira ngo yego bizashoboka kubera Imana, ni byiza. Ariko igihe uzengurutswe n'abantu badafite mwene urwo rurimi, mutavuga rumwe, si igihe cyo kwinjira nabo mu gice cyawe cyo mu mwuka, si igihe cyo kwinjira nabo mu bihe byawe byo gusenga, si igihe cyo gusengera n'imbere yawe. Ujya mu cyumba cyawe cyangwa ujya ahantu wiherereye utabaza Imana yawe, kuko urwo rurimi uvuga ntago barwumva. Kandi iyo batarwumva, yaba banaceceka ntibaceceka, barakubwira. Kandi mwibuka ko kwizera kuzanwa no kumva, no gushidikanya kuzanwa no kumva. Hari igihe umuntu aba yatumbagiye mu kwizera, uvuye mu rusengero, uvuye mu masengesho, uvuye kumva ijambo ry'Imana, cyangwa wabyutse neza ukabyukira mu ijambo ry'Imana ukaryumva, ukumva indirimbo, ukumva uratumbagiye mu kwizera. Kubera iki? Hari ibintu bizima wumvise, hari ibyo Imana yakoreye abandi, hari ubutabazi, hari ibyo wumvise biguteye kuzamuka mu kwizera. Inkuru nziza z'imirimo y'Imana zihita tuzamura mu kwizera. Niyo mpamvu umuntu ushaka gutoha akwiriye kugira ijambo ry'Imana n'ibintu byose bivuga ineza y'Imana hafi ye. Uko rero kwizera kuzanwa no kumva, niko no gushidikanya kuzanwa no kumva. Ugenda watumbagiye ugiye kubwira inkuru nziza, umuntu agahita gukonjesha akakubwira ati waba umupfapfa, akabakubisemo ikijambo kigukonjesha, ukongera ugahuruduka ukagera hasi. Hari n'igihe rero utabibwirwa n'abandi, hari igihe Satani agutera mu bitekerezo. Rumwe mu rugamba rukomeye rube mu buzima bw'abizera kenshi batamenya, ni urugamba rubera mu bitekerezo. Satani azi kurasa ibitekerezo, akabirasa, ikintu cyiza cyari gitangiye kwiyubakamo agahita gisenya, avuga ati ariko buriya urabona biriya bintu bizashoboka, urabona batagushuka, biriya bintu byabaye he? Uzi imirimo y'Imana yuzuye mu isi, uzi ubuhamya bwuzuye mu buzima bw'abera. Nta kintu gishyashya kizaba ku buzima bwawe kidahari, kitigeze gukorwa. Imana ishobora byose, nubwo cyaba kidahari, Imana kugihamagara kikabaho ntago bikomereye, ntago biyinaniye. Rero kwizera kuzanwa no kumva, no gushidikanya kuzanwa no kumva. Nari nkubwira ko hari abantu mudakwiriye kwinjirana mu cyumba cyawe cyo kwizera, mu mutima wawe aho usabanira n'Imana naho uyitegereza. Jyanamo nabo muvuga rumwe, nawe afite abo bazamukanye, Petero na Yakobo na Yohani abarimwe atoza. Jyanamo nabo muvuga rumwe, abo mushobora gufatana amaboko, aho mushobora kuzamurana, abari bo mwinjirana mu misengere yawe. Bageze mu nzu, mageze mu muryango w'inzu y'umutware, bahasanze urusaku rwinshi, abantu barariraga baboroga kuko bari bazi ko umwana yapfuye. Cyakora abantu baratangaje ukuntu barira bagahita banaseka, ni ibintu umuntu atajya abasha kumva. Ngo nuko yinjira arababaza ati niki gitumye musakuza kandi murira? Umwana ntiyapfuye ahubwo arasinziriye. Baramuseka cyane. Abasetse Yesu se uyoza ko bazatinya kuguseka? Tuzahorana abantu baduseka. Hari igihe rero abana b'Imana bacika intege, akajya yumva ari gusekwa wenyine. Ubu dufite abantu baduseka, nubwo tumaze imyaka 20 mu gakiza dufite abantu baduseka, bavuga ati ariko warasaza, ariko ubu ngo wabuze gukora ibintu, wabuze. Nkaho abakorera Imana ari ababuze kugira ibindi bintu bakora. Imana nayo irarukrita, nkuko ibigo bikomeye nabyo birokrita bigahamagara. Ibigo bikomeye bihamagara abantu, umuntu agahita asezera imirimo yari arimo akajya gukora. Uyu munsi Presidence ya Republika iguhamagaye, uhita usezera akazi wari urimo ukajya gukora, kuko niyo position, niwo mwanya uri hejuru, niyo myanya y'icyubahiro iri hejuru mu gihugu, nibwo buyobozi bwo hejuru. Baroba mu karere ka Karongi bakurayo umukozi, mu Rusizi bakurayo, sinzi Musanze bakurayo, ahantu hose bakeneye umukozi wakorera mu biro bya perezida ufite umumaro igihugu cyose bamukurayo. Niba ibigo bikomeye bihamagara abantu bigakurayo, ijuru naryo rirahamagara. Ariko nari mbikubwiriye ko abaguseka bazahoraho. Hari igihe ushobora kuvuga uti buriya bari aba wenda bafite ibyiringiro, abantu ntibakibaseka, byaciyemo, abantu baduseka tuzahorana nabo. Ariko kandi tuzashyira amaso ku cyo Yesu avuga, kugira ngo twigirane nawe imbere. Bariraga none bahise batangira kumuseka, ngo baramuseka cyane. Arabaheza bose, ajyana se w'umwana na nyina n'abari kumwe nawe, ajya aho uwo mwana ari, amufata ukuboko aramubwira ati Tarisa kumi, bisobanurwa ngo gakobwa ndakubwira nti byuka. Imana yacu ishimwe. Imana ibasha guhamagara umuntu wapfuye, ikamuhamagara mu izina, ikamuvugaho, kandi akabyuka koko akaba muzima. Ndifuza ko dusenga, ariko ndifuza cyane gifite umumaro nuko uzakomeza gusenga. Mpamvu uvuze aya magambo yose si kugira ngo dusenge none ahangaha, niko ko turasenga gatoya, ariko icyo nifuza ko wagumana kuri uyu munsi wa gatanu, kuri uyu mugoroba wacu wa nyuma mu minsi 7, icyo nakwifuza ko wagumana mu mutima wawe ni ugukomeza gusenga. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete. Nta kintu na kimwe Bibiliya yemeye ko kijya mu ijambo ry'Imana, nako Umwuka Wera yemeye ko kijya muri Bibiliya kidafite icyo kivuze. Ni ukuvuga ngo umuntu ashobora kuba umwana w'Imana pe, amazina yakandikwa mu gitabo cy'ubugingo, akaba yarizeye Kristo, yarababariwe, ariko akabura ubuzima busenga, akabura umwete wo gusenga, akaba mu buzima atari bwo yari yaragenewe kubamo. Gusenga gufite ibyo kubaka mu isi yo mu mwuka, gufite ibyo gusenya, gufite ibyo gushyiraho, kuko isi yo mu mwuka
ni ubwami bubiri. Hari ubwami bw'umucyo buyobowe na data, ubwo tuzaragwa tuzajya kubana. Hari ubwami bw'umwijima. Satani kuva yamanukana umujinya mwinshi, isi yabonye ishyano, isi yabonye akaga, azaturwanya. Udahemba n'abamukorera ni abanyangorane n'abanyabibazo. Udahemba abamukorera azareka kukurwanya, azareka kugutambamira. Niyo mpamvu dukwiriye gusenga tudahamutse, tudafite ubwoba bwe, kuko dufite gishyigikira. Uri muri twebwe arakomeye cyane kuruta uri mu isi. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge, reka dufatanye gusenga mu magambo yacu, tugire ibyo tuvugira imbere y'Imana. Nongere ngusabe kuzagumana uwo mwete wo gusenga. Iyo umuntu arimo akora ikintu umwete, uciye ku bahinzi babiri bahinga, wabona ufite umwete n'utawufite. Gusenga n'umwete. Ururimi rwacu rukwiye kugobotoka rukavuga. Umubiri wacu dukwiye kuwutegekesha, tukawutwaza igitugu tugasenga. Igituma iyo abantu bazi gusenga rimwe na rimwe bapfukama, ubundi bagahaguruka, ubundi bakagendagenda, nuko uyu mubiri ukunda kudamarara. Uyu mubiri iyo uwihoreye ukawicaza mu ntebe no mu rusengero, ntago utinya kuhasinzirira. Cyangwa mu cyumba cyawe ukegukamo gakeya, ukamanura agashuka cyangwa ntunakamanure, nta nubwo umenya igihe wagendeye ibitotsi byagutwariye. Ariko iyo ufite umutima wuzuyemo amasengesho, uba umeze nk'umuntu urimo kuniha, ubu bikorana nyine umwete. Imana iguhe izo mbaraga uyu mugoroba. Imana yubaka igicaniro mu mutima wawe kitazongera kuzima ukundi. Imana iguhe imbaraga zo gusenga utarekeraho. Imana yo kwizerwa, Imana iri inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo irisohoze. Ntabwo ibeshya, si wowe wizigiraho kubeshya, ariko ukeneye kugira imbaraga. Yaguhinduye kakugira umwana wayo, yaguhaye imbabazi zibonerwa muri Kristo Yesu. Nta kizakwimana nawe, ntacyo. Igihe kimwe Yesu yabwiye Petero, aramubwira ngo Petero we, umwanzi yagusabye kugira ngo akugosore. None wowe urashaka kuba umunyamwuka kuruta Yesu, ukavuga ko nta kugosorwa guhari. Kugosorwa kurahari. Satani yagusabye Petero kugira ngo akugosore. Icyo akora nagusengeye. Nimba Yesu asenga kugira ngo Petero mu kugosorwa kwe ntabivemo burundu, wowe ni gute wareka gusenga nshuti y'Imana? Ngo icyo akora nagusengeye kugira ngo numara gukomera ukomeza abandi. Umwanzi ajya asaba abantu kabagosora. Isi yo mu mwuka irakora, ariko turwanirira n'umunyembaraga. Yamutsinze ku musaraba Golgotha, yaramutsinze yigometse mu ijuru, azakomeza kumutsinda iteka ryose. Ukuru urugendo ruzarangira turakuzi, ubutsinzi ni mu ruhande rwacu. Ariko rwana kugira ngo ibyo wagenewe kuba byo aho wagenewe kuba, ibyo wagenewe gukora ubibe byo ukiri hano mu isi. Imana iguteze umwete, iguteze ikimeze nk'uburakari mu buryo bwo mu mwuka. We kudamararira ahuri, we kudamarara utumva ijwi ry'Imana, we kudamarara uzengurutswe n'ibyo byose bikuzengurutse, ngo ubyihorere, udamarare, ubyakire, ubibe murekero. Bavuga ngo nuko nyine niko byagenze. Suko byagenze. Umwanzi arakugosora. Utaratinye kugosora abagendana na Yesu ntabwo azatinya kugosora. Utaratinye gutaha mu rugo rwa Yobu, uw'Imana yirata, umukiranutsi Imana yirata, ivuga ngo wamubonye Yobu, wamubonye umugabo ukiranuka, wamubonye. Utaratinye kumugosora, utaratinye kumusaba, urugamba rwo mu mwuka rurahari. Suko Imana itureka, suko itwanga, ariko urugamba rwo mu mwuka ruriho kugeza igihe Satani azabohwa. Murabizi ku iherezo azabohwa cyane ku iherezo. Hanyuma nagwe mu nyanja yaka umuriro, ataranagwayo, atarazirikirwayo. Urugamba rurahari. Ukwiriye kuba amaso kandi ugasenga. Reka dusuke imitima yacu imbere y'Imana, cyane cyane usaba Imana iguhe umwete mu mutima wo gusenga, iguteze uburakari bwo kutanyurwa nahuri, no kutadamararira mu byurimo, no kutagarukira aho ngaho ngo wumve birahagije. Tubikiwe ibyiza byinshi, dufite umugisha, imigisha y'igitangaza twabikiwe muri Kristo. Imigisha y'umwuka yose twabikiwe muri Kristo ni yacu. Dufite ibyiza tubihabwa hano mu isi. Njamyita ngo nakanoza ngendo, ariko kagira umumaro, kararyoha, karafasha, ntigatanga ubugingo. Ariko iyo wabaye wamaze imyaka utabyara ukabyara, hari ukuntu bikongera agashimwe, nako nishimwe ryinshi, bihinduka ubuhamya ku bandi benshi. Ntabwo umwanzi yareka kubirwanya. Iyo wavuye mu bushomeri ukabona akazi, hari ukuntu ibyiringiro biza. Iyo wubatse urugo, hari ukuntu ibyiringiro biza umaze igihe ubisengera. Hari ibintu Imana ikora mu buzima bwacu bikatwongeramo imbaraga. Ibyo nabyo turabikeneye. Ntibitanga ubugingo buhoraho, ntibimara inyota mu buryo bwa burundu nk'inyota Yesu atumara, ariko turabikeneye. Ni bifasha mu rugendo. Reka dusenge, usuke imitima yacu, usuke umutima wawe imbere y'Imana. Ibyuzuye umutima wanjye ushobora gutandukana n'ibyuzuye iwawe, ariko Imana irakumva.